Umunsi wa 69. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'ibarura umutwe wa 3 ndetse n'uwa 4, turasoma kandi Zaburi ya 71, dusome no mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 9 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 22. Ibarura umutwe wa 3. Imirimo y'Abalevi. Dore urubyaro rwa Aroni n'urwa Musa igihe Uhoraho avuganiye na Musa ku musozi wa Sinayi. Dore kandi amazina ya bene Aroni imfura ya Nadabu, hanyuma Ahivu, Eliyazari na Itamari. Ngaya amazina ya bene Aroni abaherezabitambo basutsweho amavuta yisigwa maze begurirwa umurimo w'ubuherezabitambo. Nadabu na Ahivu bapfiriye mu butayu bwa Sinayi imbere y'Uhoraho, kuko bari bamutuye ibyotezo bitamukwiriye bapfa nta gahungu basize. Eliyazari na Itamari rero nibo bakoreraga mu maso ya se Aroni umurimo w'ubuherezabitambo. Uhoraho abwira Musa ati, igize hino Abalevi maze ubashyikirize umuherezabitambo Aroni kugira ngo bazajye bamufasha. Bazamukorera we n'imbaga yose mu ihema ry'ibonaniro, kandi banatunganya imirimo yose y'ingoro. Bazita ku bikoresho byose by'ihema ry'ibonaniro, baserukira Abayisiraheli mu itunganya ry'imirimo yerekeye ingoro. Abalevi uzashyikiriza Aroni n'abahungu be bazaba babahawe burundu, babe mu cyimbo cy'abandi Bayisiraheli bose. Aroni n'abahungu be uzabegurira imirimo yose y'ubuherezabitambo, utari uwo muri bo akabivangamo azicwe. Uhoraho abwira Musa ati, njyewe ubwanjye nitoreye bene Levi mu Banyayisiraheli bose ngo babe ingurane z'uburiza bwose bwavutseho imbyaro ya mbere ku Bayisiraheli. Abalevi ndabiyeguriye. Kuko icyitwa uburiza cyose ari icyanjye kuva umunsi nishe icyitwa uburiza cyose mu gihugu cya Misiri, ubwo niyeguriye icyitwa uburiza cyose muri Isiraheli, ari uburiza bw'abantu cyangwa ubw'amatungo, ni ubwanjye. Ndi Uhoraho. Abalevi babarurwa ubwa mbere. Uhoraho abwira Musa mu butayu bwa Sinayi ati, barura Abalevi ukurikije imiryango yabo n'amazu yabo. Uzabarura Abalevi bose b'igitsina gabo kuva ku ruhinja rw'ukwezi kumwe. Musa rero abarura akurikije itegeko ry'Uhoraho nk'uko yari yabibwirijwe. Dore rero amazina ya bene Levi: Gerishoni, Kihati, Merari. Bene Gerishoni ukurikije amazu yabo ni Libini na Shimeyi. Bene Kehati ukurikije amazu yabo ni Amuramu, Yesehari, Heburoni na Uziyeli. Bene Merari ukurikije amazu yabo ni Mihari na Mushe. Ngaya amazu y'Abalevi uko babaruwe mu miryango yabo. Abakomoka kuri Gerishoni ni inzu y'Abalibini n'iy'Abashimeyi. Ayo niyo yari amazu y'Abagerishoni. Ab'igitsina gabo bose hamwe uhereye ku ruhinja kugeza rw'ukwezi kumwe, umubare wabo ugera ku 7,500. Amazu y'Abagerishoni yagandikaga inyuma y'ingoro mu burengerazuba. Umutware w'umuryango w'Abagerishoni yari Eliyasafu mwene Rayeli. Mu ihema ry'ibonaniro bene Gerishoni bari bashinzwe ibi bikurikira: ingoro, ihema ry'ibonaniro, imyenda n'umubambiko byo ku irembo ry'ingoro ry'urugo rukikije ingoro, n'urutambiro hamwe n'imigozi yakenyerwaga mu mirimo yose yo kubaka ingoro y'Uhoraho. Abakomokaga kuri Kehati ni inzu y'Abaramu n'iy'Abahisehari n'iy'Abaheburoni n'iy'Abahebuziyeli. Ayo niyo yari amazu y'Abakehati. Ab'igitsina gabo bose ubaze guhera ku ruhinja rw'ukwezi kumwe bari 8,600. Bose kandi bari bashinzwe imirimo yo mu ngoro. Amazu y'Abakehati yagandikaga iruhande rw'ingoro mu majyepfo. Umutware w'umuryango w'Abakehati yari Elizafani mwene Uziyeli. Bari bashinzwe ibi bikurikira: ubushyinguro, ameza, ikinyarumuri, intambiro, ibikoresho by'imihango y'ingoro, hamwe n'ubumubambiko n'imirimo yose yubakaga ingoro. Umutware w'ikirenga w'Abalevi ni Eleyazari mwene Aroni umuherezabitambo, niwe wategekaga abagabo bakoraga mu ngoro. Abakomokaga kuri Merari ni inzu y'Abamihari n'iy'Abamushe. Ayo niyo yari amazu ya Merari.
Abamerari b'igitsina gabo bose ubaze guhera ku ruhinja rw'ukwezi kumwe bari 6,200. Amazu y'Abamerari yagandikaga iruhande rw'ingoro mu majyaruguru. Umutware w'Abamerari ni Suriyeli mwene Avihayili. Abamerari bari bashinzwe ibi bikurikira: inkomanizo z'ingoro, imbariro zayo, inkingi zayo n'ibitegekezo byazo hamwe n'ibigendana nabyo byose n'imirimo yose yo kubishinga. Bari bashinzwe kandi inkingi zose z'inkiki izengurutse ingombe, inshingiro zazo hamwe n'imiganda yayo n'injishi zabyo. Abagandikaga imbere y'ingoro iburasirazuba, ni ukuvuga imbere y'ihema ry'ibonaniro, ni Musa, Aroni n'abahungu be, nibo bakoraga imirimo yo mu ngoro mu izina ry'Abayisiraheli. Iyo hagiraga utari uwo muri abo ubegera yari kwicwa. Umubare w'Abalevi bose uko babaruwe mu mazu yabo na Musa na Aroni ku itegeko ry'Uhoraho ni 22,000. Abalevi bose b'igitsina gabo ubaze uhereye ku ruhinja rw'ukwezi kumwe nuko banganaga. Uhoraho yiyegurira Abalevi mu mwanya w'abana b'uburiza. Uhoraho abwira Musa ati, ubarure abana b'uburiza bose b'igitsina gabo b'Abayisiraheli, uhere ku mpinja z'ukwezi kumwe maze urondora amazina yabo. Uzanzigamira Abalevi mu mwanya w'abana b'uburiza b'Abayisiraheli, ndi Uhoraho. Uzanzigamire kandi n'amatungo y'Abalevi mu mwanya w'uburiza bw'amatungo ya Isiraheli. Nk'uko Uhoraho yari yabimutegetse, Musa abarura abana b'uburiza b'Abayisiraheli, abana b'uburiza b'igitsina gabo abandikiwe amazina bahereye ku mpinja z'ukwezi kumwe bose bari 22,273. Uhoraho abwira Musa ati, ufate Abalevi mu mwanya w'abana b'uburiza b'Abayisiraheli, amatungo y'Abalevi nayo uyafate mu mwanya w'amatungo y'Abayisiraheli. Abalevi ni abanjye, ndi Uhoraho. Kugira ngo bariya abana b'uburiza 273 barenga ku mubare w'Abalevi bacungurwe, uzahabwe kuri buri muntu amasikeli 5 apimiye kuri sikeli y'ingoro ifite uburemere bwa gera 20. Iyo feza uzayiha Aroni n'abahungu be ibe ikiguzi cyo gucungurwa kw'aba bana b'uburiza barenga ku mubare w'Abalevi. Musa yakira iyo feza y'incungu ayiherewe b'abana basagukaga ku mubare w'abana b'uburiza bacunguwe n'Abalevi. Iyo feza yatangiwe abana b'uburiza b'Abayisiraheli yanganaga n'amasikeli y'ingoro 365. Nk'uko Uhoraho yari yabitegetse Musa, ashyikiriza Aroni n'abahungu be iyo feza y'incungu nk'uko Uhoraho yari yabimubwiye. Umurimo wa buri nzu y'Abalevi bene Kehati. Uhoraho abwira Musa na Aroni ati, muri bene Levi mubarura abahungu ba Kehati mukurikije amazu yabo n'imiryango yabo, mubare abantu bose bafite imyaka 30 kugeza kuri 50 bagomba gutunganya imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Umurimo w'Abakehati mu ihema ry'ibonaniro ni ukwita ku bikoresho bitagatifu. Ingando nijya guhaguruka, Aroni n'abahungu be bazamanura umwenda w'umubambiko maze bawutwikiriza ubushyinguro bw'isezerano. Hejuru yabwo bazarenzaho uruhu rw'ibihura byose babisesureho umwenda w'umuhemba, hanyuma bafunge imijishi y'ubushyinguro mu bifunga byayo. Ameza y'umumuriko bazayasanzureho umwenda w'umuhemba, maze bazagerekeho amasahani, ibiyiko n'ibikopo hamwe n'udukombe tujyamo amazi y'icyuhagiro. Hejuru y'ayo meza hazaba hari umugati utazigera ubura. Hejuru y'ibyo byose bazagerekaho umwenda w'ibara rya nyirakayanja, maze boroseho uruhu rw'ibihura. Hanyuma bakanyage imijishi y'ameza mu bifunga byayo. Bazenda umwenda w'umuhemba bawuzingurize mu kinyarumuri, maze utwikire amatara yacyo n'ibihanaguzo byacyo n'icyotezo cyacyo hamwe n'iminoga y'amavuta bagicanisha. Icyo gitereko cy'amatara hamwe n'ibigendana nacyo byose
bazabizingira mu ruhu rw'ibihura maze babishyire mu ngobyi. Urutambiro rwa zahabu bazaruramburaho umwenda w'umuhemba, barworose uruhu rw'ibihura, hanyuma bakanyage imijishi mu bifunga byayo. Ibikoresho byose byo mu mihango y'ingoro bazabirambika ku mwenda w'umuhemba, babitwikirize uruhu rw'ibihura, hanyuma babishyire mu ngobyi. Urutambiro bazaruhunguraho ivu, barutwikirize umwenda w'umuhemba, maze bawugerekeho ibikoresho byose biwugenewe: ibyuma byo kwatsa umuriro, ibitiyo byo kuyora amakara n'ivu, mbese ibikoresho byose by'urutambiro. Nyuma rero bazoroseho uruhu rw'ibihura, maze bakanyage imijishi y'urutambiro mu bifunga byayo. Ingando nihaguruka, Aroni n'abahungu be bazaba barangije gutwikira ingoro n'ibikoresho byayo byose, maze bene Kehati baze bayiheke. Ntibazakore ku ngoro, kuko byabaviramo gupfa. Ngibyo ibyo bene Kehati bashinzwe kwikorera mu ihema ry'ibonaniro. Eleyazari mwene Aroni umuherezabitambo ashinzwe amavuta y'igitereko cy'amatara, imibavu itwikwa, ituro rihoraho hamwe n'amavuta yisigwa. Ashinzwe kandi kwita ku ngoro n'ibirimo byose. Uhoraho abwira Musa na Aroni ati, amazu ya bene Kehati uzayarinde gucibwa mu bandi Balevi, ahubwo muzabagenzereze mutya, kugira ngo igihe bazegera ahantu hatagatifu rwose bazarokoke be kuzapfa. Aroni n'abahungu be bazahagarika buri Mukehati iruhande rw'umuzigo we hafi y'icyo agomba kwikorera, bityo ntibazaze kurebera ingoro y'Uhoraho n'akanya na gato, kuko byabaviramo gupfa. Bene Gerishoni. Uhoraho abwira Musa ati, bene Gerishoni nabo mubakorere ibarura mu mazu yabo no mu miryango yabo, muzabare abantu bose bafite imyaka 30 kugeza kuri 50, na ba bandi bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Dore uruhare rw'amazu y'Abagerishoni, ibyo bagomba gukora cyangwa kwikorera. Bazatwara ibisaswa mu ngoro mu ihema ry'ibonaniro, uruhu rw'ibihura ruritwikiriye hamwe n'umubambiko wo ku muryango waryo. Bazatwara kandi imibambiko y'inkike, umubambiko w'irembo ryinjira mu kibuga cy'ingoro, maze ugakingira ingoro n'urutambiro impande zose. Imigozi yabo hamwe n'ibindi bikoresho byose bahawe mu mirimo wabo, imirimo yose ya bene Gerishoni, ibyo bakora cyangwa bikorera, bazaba babitegetswe na Aroni hamwe n'abahungu be. Nimwe muzabashinga kumenya ibyo bazagomba kwikorera. Uwo ni wo murimo weguriwe bene Gerishoni mu ihema ry'ibonaniro. Uwo ni wo murimo bashinzwe, kandi bakazawugengwamo n'umuherezabitambo Itamari mwene Aroni. Naho bene Merari muzabakorere ibarura mu mazu yabo no mu miryango yabo, muzabare abantu bose bafite imyaka 30 kugeza kuri 50, n'abandi bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Dore ibyo bagomba kwikorera, kandi ni wo murimo wonyine bashinzwe mu ihema ry'ibonaniro: inkomanizo z'ingoro n'imbariro zazo, inkingi zayo n'ibitereko byazo, inkingi zizengurutse ingoro n'ibitereko byazo, imambo zayo n'imigozi yazo, hamwe n'ibindi bikoresho byose. Muzereka buri wese ibintu agomba kwikorera. Uwo ni wo murimo weguriwe amazu ya bene Merari, kandi ni nawo murimo wonyine bashinzwe mu ihema ry'ibonaniro. Bazawugenzurwamo n'umuherezabitambo Itamari mwene Aroni. Ibarura ry'Abalevi bashoboye gukora. Nuko Musa, Aroni n'abatware b'imbaga babarura bene Kehati mu mazu yabo no mu miryango yabo. Babaza abantu bose bafite imyaka 30 kugeza kuri 50, bagombaga gushingwa imirimo no mu ihema ry'ibonaniro. Amazu yabo yose hamwe yarimo abagabo 2750. Uwo ni wo mubare w'abari mu mazu y'Abakehati bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Nibo Musa na Aroni babaruye babitegetswe n'Uhoraho, yabibwirije Musa. Dore bene Gerishoni uko babaruwe mu miryango n'amazu yabo:
bahereye ku bafite imyaka 30 kugeza kuri 50, kandi bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Basanze amazu yabo n'imiryango yabo ari abagabo 2630. Uwo ni wo mubare w'abari mu mazu ya bene Gerishoni bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Abo ni bo bagaragaye mu ibarura Musa na Aroni bakoze ku itegeko ry'Uhoraho. Dore bene Merari uko babaruriwe mu miryango n'amazu yabo. Babaza abafite imyaka 30 kugeza kuri 50, kandi bashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Basanze amazu yabo ari abagabo 3200. Uwo ni wo mubare w'abari mu mazu ya bene Merari mu ibarura Musa na Aroni bakoze ku itegeko Uhoraho yari yahaye Musa. Dore umubare w'Abalevi bose mu mazu yabo no mu miryango yabo. Musa, Aroni n'abatware ba Isiraheli babaze abantu bose bafite imyaka 30 kugeza kuri 50, kandi bashinzwe kurangiza imirimo yo kubaka cyangwa kwikorera ihema ry'ibonaniro. Basanga ari abagabo 8580. Nk'uko Uhoraho yari yabitegetse kandi bayobowe na Musa, buri wese ahabwa icyo yagombaga gukora no kwikorera. Buri wese yari afite umurimo yagenewe uko Uhoraho yari yarabibwirije Musa. Zaburi ya 71. Isengesho ry'umusaza. Uhoraho ni we buhungiro bwanjye, sinzateterezwa bibaho. Mu butabera bwawe unkiranure, undengere, untege amatwi maze undokore. Umbere urutare negamira, nshobora guhungiramo buri gihe. Wiyemeje kunkiza. Wowe rutare rwanjye rw'intamenwa, Mana yanjye urankiza abagira nabi, unkure mu minwe y'ababisha n'abagome. Ni we mizero yanjye Nyagasani. Uhoraho ni we niringira kuva mu buto bwanjye. Narakwisunze kuva nkivuka, unyitorera nkiva mu nda ya mama, nicyo gituma nzahora ngusingiza. Abenshi baketse ko wamvumye, kandi ari wowe buhungiro bwanjye. Umunwa wanjye wuzuye ibyishimo byawe, iminsi yose ndirimba ikuzo ryawe. Ntunyibagirwe ngeze mu zabukuru, ngo untererane imbaraga zincika. Abanzi banjye baramvuga, n'abangenza banyumvikaniyeho. Baravuga bati, Imana yaramutereranye, nimumuhige mumusumire, ntawe uzamutabara. Mana ntunge kure, Mana yanjye ubanguke undengere. Abahiga amagara yanjye nibagende bakorwe n'isoni. Abanyifuriza inabi nibahazwe agasuzuguro n'ikimwaro. Naho jyewe nzahora nkwizera, nkuririmba ubudahwema ibisingizo. Nzatangaza ukuntu uri indahemuka iminsi yose, namamaza agakiza kawe, kuko ibyiza byawe bitagira ingano. Nzageza naho ndata ibigwi byawe Uhoraho, ahasigaye namamaza ubudahemuka bwawe. Mana wanyigishirije kuva mu buto bwanjye, na n'ubu ndacyarata ibyiza byawe. None ubwo ngeze mu zabukuru, Mana ntuzantererane, kugira ngo nzashobore kumenyesha urubyiruko kimwe n'imbyaro zose zizaza ibikorwa by'ububasha bwawe. Mana, ubudahemuka bwawe burahebuje, wowe wakoze ibintu by'agatangaza. Mana, ninde uhwanye nawe? Ku mpamvu yawe nemeye amakuba n'ibyago, nyamara uzangarukira umbesheho, maze unzikure mu nyanja y'ikuzimu. Uzansubiza agaciro kanjye, maze wongere umpumurize. Nanjye nzagusingiriza ku murya w'inanga, nzagushimira ubudahemuka bwawe. Mana yanjye, nzagucurangira umuduri, wowe nyir'ubutagatifu wa Isiraheli. Nzagusingiriza mu ndirimbo, nkuvugirize impundu, kuko wanyunamuye. Iminsi yose nzamamaza ubutabera bwawe, kuko abanyifuriza nabi bahagijwe agasuzuguro n'ikimwaro. Ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 9. Sawuli yemera Nyagasani Yezu. Sawuli nta kindi yatekerezaga kitari ukujujubya no kwica abigishwa ba Nyagasani. Nuko asanga umuherezabitambo mukuru, amusaba inzandiko zo kujya mu masengero y'i Damasi, kugira ngo nagira bahasanga bayobotse iyo nzira, abagabo n'abagore ababohe abazana i Yeruzalemu. Nuko igihe yari mu nzira agiye kugera i Damasi, ako kanya urumuri ruturutse mu ijuru ruramugota.
yitura hasi maze yumva ijwi rimubaza riti, Sawuli, Sawuli, urantotereza iki? Sawuli arabaza ati, uri nde Nyagasani? Iryo jwi rirasubiza riti, ndi Yezu uriho utoteza. Ariko haguruka winjire mu mujyi, bari bukubwira icyo ugomba gukora. Bagenzi be bari kumwe mu rugendo bo bari bahagaze bumiwe kuko bumvaga ijwi ariko ntibabone umuntu. Sawuli arabaduka, nyamara nubwo yabumburaga amaso ntacyo yabonaga. Bagenzi be niko kumurandata bamugeza i Damasi. Nuko ahamara iminsi 3 atabona, ntacyo arya nta n'icyo anywa. Aho i Damasi rero hakaba umwigishwa witwaga Ananiya. Nyagasani aramubonekera amuhamagara agira ati, Ananiya. Undi arasubiza ati, ndu hano Nyagasani. Nyagasani aramubwira ati, haguruka ujye mu muhanda witwa ugororotse, ubaririze kwa Yuda umuntu witwa Sawuli ukomoka i Tarisi. Ubu ariho asenga, kandi mu ibonekerwa yabonye umuntu witwa Ananiya yinjira iwe, amuramburaho ibiganza kugira ngo abone. Ananiya arasubiza ati, Nyagasani, numvishe benshi bavuga iby'uwo muntu n'inabi yose yagiriye abatagatifuzwe bawe b'i Yerusalemu. Kandi nino hafite ububasha yahawe n'abatware b'abaherezabitambo, kugira ngo abohe abiyambaza izina ryawe bose. Ariko Nyagasani aramubwira ati, genda, kuko uwo muntu ari igikoresho cyanjye nitoranyirije, kugira ngo amenyekanishe izina ryanjye imbere y'abanyamahanga, imbere y'abami n'imbere y'Abayisiraheli. Ni jye ubwanjye uzamwereka uburyo bwose azagomba kubabazwa ahorwa izina ryanjye. Nuko Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amuramburaho ibiganza, maze aramubwira ati, Sawuli muvandimwe, Nyagasani Yezu wakubonekeye mu nzira uzino yakuntumyeho, kugira ngo wongere kubona kandi wuzureho Roho Mutagatifu. Ako kanya utuntu dusa n'udushishwa duhubuka mu maso ye, yongera kubona, maze aherako abatizwa. Amaze kurya yongera kugira intege. Nimwakire neza ijambo ry'Imana.